Fayton arakoze. Peter Tosh ati banyafurika rwose Afurika yanyu igomba kwigenga ariko mugomba kubiharanira. Rishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 15 Ugushyingo umwaka w'ibihumbi 2017. Tukaba dufite saa 2 z'amanywa, saa 2 z'igitondo n'iminota 3 isaha ya Washington DC, saa 9 z'amanywa n'iminota 3 isaha ya Kigali, saa 8 z'amanywa n'iminota 3 isaha ya Bruxelles, Paris na Geneve. Tukagira kandi saa 7 z'amanywa n'iminota 3 isaha ya London, na saa 9 z'amanywa n'iminota 3 isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twateguriye uno munsi gifite inyito ni ku cy'urukiko ICC CPI mu gifaransa, ICC urukiko mpuzamahanga mpanabyaha, ICC mu magambo ahinnye y'icyongereza, cyangwa CPI mu magambo ahinnye y'igifaransa. Ni ku cy'urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwibasiye igihugu cy'u Burundi. Mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje inshuti bakunzi ba radio Ishakwe. Muri kumwe kandi n'umushyitsi n'umutumirwa ukomeye Dr. Theogene Rudasingwa, akaba umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba anabera iryo shyaka perezida. Muvandimwe Theogene, rero mikoro ni yawe, niba uriho unyumva nagira ngo usuhuze abakunzi ba radio Ishakwe n'abandi banywanyi n'abanyarwanda ndetse n'abaturanyi bacu b'u Burundi, tutibagiwe nabo mu karere dutuyemo. Ijambo ni ryawe. Muraho Joseph, uranyumva neza? Muracyahumeka muriho? Turaho hano ni mu gitondo, ubwo iwanyu ni ukukubwira ngo mwiriwe. Mwaramutse mwebwe? Ubwo mboneraho akanya ubwo mpaye ijambo gusuhuza abakunzi ba radio yacu, kandi nsuhuza n'abanyarwanda ndetse n'abatari abanyarwanda bakurikirana iyi radio, ariko cyane cyane dusuhuze n'abavandimwe bacu mu Burundi. Urakoze cyane, ndagushimiye. Nk'uko twatiriwe kino kiganiro tugiye kureba impamvu ni kuki urukiko ICC mu cyongereza cyangwa CPI mu gifaransa, urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rukorera he rwibasiye igihugu cy'u Burundi. Byatangiye gutereka ntanga amatariki amwe y'ingenzi. Byari bimaze igihe mu by'ukuri hakorwa ngo za enquête, ariko byaje kugenda gute? Tariki ya 4 z'ukwezi kwa 9 2017, umuryango w'ibumbye wa Loni wafashe imyanzuro yo gusaba urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rukorera he arirwo ICC mu cyongereza. Loni rero irusaba gukora iperereza ku butegetsi bw'u Burundi, ku bategetsi b'u Burundi baregwa ibyaha binyuranye birimo ibyaha byibasira inyokomuntu. Ako kanama nako ibyo byari biturutse ngo ku kanama kwitohoza ngo kigenga ka Loni ngo kasanze ibyo byaha byarakozwe muri ino myaka 2 ishize. Urumva rero ko Loni yahise ifata icyemezo itajuraje cyo kugira ngo noneho isabe urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC gutangira itohoza rirambuye ku bategetsi b'u Burundi, ndetse mu baregwaga hakaba harimo na perezida w'u Burundi. Bwakeye rero nyuma y'iyo tariki ya 4 z'ukwa 9 Loni yafashe icyo cyemezo, bwakeye bisakara mu nyamakuru byinshi cyane mu ndimi zinyuranye birumvikana, ndetse umuntu ashobora no kubisanga mu kinyamakuru cya Loni ku rubuga rwayo, aho ku itariki ya 5 nyine bukeye icyo kinyamakuru cyanditse kiti Burundi UN Independent Panel calls for ICC probe into possible crime against humanity. Urumva rero ko mu by'ukuri nubwo bavuga ngo ni possible gusa, ariko niko bivuga mu rurimi, mu by'ukuri bavuga bati Burundi bwarabikoze nyine, reka tunyure mu nzira za ngombwa tunyuze muri ICC noneho ijye kwemeza ibyo ako kanama ka Loni ngo kabonye. Uburundi rero ntibwazuyaje, nabwo bwahise bwamagana icyo cyemezo birumvikana, gusa bwanacyamagana nyuma y'amezi 2 gusa. Urwo rukiko rwa ICC rwasohoye nyine icyemezo rwari rumaze iminsi mu by'ukuri rwarafashe, ariko rukaryumaho rusohora tariki ya 9 kuwa 4 tariki ya 9 rusohora ko hafashwe icyemezo cyo ko bemereye
umushinjacyaha mukuru Fatou Bensouda kujya gukora enquête ngo kujya gukora enquête kuri ubwo bwicanyi nyine ngo bushobora kuba burimo ubwicanyi bwibasiye inyoko muntu ngo bagakora enquête ku byaha ngo byakozwe hagati y'itariki ya 26 z'ukwa kane mwaka wa 2015 kugeza tariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 2017 ni ukuvuga urwo rukiko bukeye nyine rwaraye rufashe icyo cyemezo nibutse yuko cyari cyarakomeje kugirwa ibanga kugeza ejo bundi cyari icyo bita under seal cyangwa se susere kugeza ejo bundi tariki ya 9 kwa kane tariki ya 9 z'uku kwezi turimo. Ubwo rero birumvikana abarundi nanone bahise bavuga bati mugiye kutugira insina ngufi kandi ntituri insina ngufi, nkaho ambasaderi w'inyamitwe umuvugizi wa guverinoma wa presidency y'u Burundi yagize ati urukiko rwose rwa ICC ni corrupt. Ni urukiko yabivuze kuri Twitter ku itariki ya 9 nyine icyo icyemezo cyatangajwe cyashyizwe ahagaragara. Icyo cyemezo ramaze iminsi batavuga ati urukiko ni corrupt n'ubundi ati nko kuvuga ati murashaka ko tugira insina ndetse akavuga ati rero ati mwaribeshye cyane ati Uburundi buzatsinda iyo ntambara mu bushojeho ati muzakorwa n'isoni. Nagira ngo rero muvandimwe Theogene nicyo cyakuzanye hano kuri radio turebe ukuntu urwo rukiko mpuzamahanga nyine ICC rukorera he mu Burundi rwibasiye Burundi. Burundi bwaruvuze buti twibasiye mushatse kutubonerana atari ko ati muzatsindwa intambara. Iyo myifatire rero ya ICC CPI iherutse no kwamaganwa na Perezida Museveni wa Uganda ndetse afatanije na mugenzi we Magufuli wa Tanzania. Uwo munsi byasohotse rwose tariki ya 9 Magufuli yari yagiye gusura Uganda bari mu mishinga y'iterambere y'ubufatanye bubaranga kuva kera. Nuko rero muri kino kiganiro dukurikije ibyo byemezo byafashwe uko kwamaganwa kwakozwe ndetse natwe turabyamagana muri shyaka ryacu ishakwe, turebere hamwe impamvu ICC CPI yikomye Uburundi. Mu by'ukuri ibisabwe na ONU nk'uko twabibonye. ONU yafashe icyemezo tariki ya 4 z'ukwa 9 umwaka ushize nako uyu mwaka turimo no kuba kwashize amezi abiri gusa. Ese uko kwikoma Uburundi byaba biterwa n'ubumenyi buke, byaba biterwa se no kubugama, cyangwa se byaba ari uko nyine urwo rukiko ari igikoresho cy'abampatsi ibihugu? Mu yandi magambo, ese Burundi bwaba kuri abo bampatse ibihugu bubaye ya nsina ngufi icibwaho rukoma n'uwananiwe insina ndende? Ijambo ni rya muvandimwe Theogene niwe ugomba gusubiza ibyo bibazo, kabone nubwo nanjye ndibugende mbibaza ndibugende nyine birumvikana ko ngomba kubaza mu mwanya waduteze amatwi batahibereye. Ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Yosefu, ni wowe ubundi umenyereye kandi ufite n'ubumenyi buruta ubwanjye ku bintu by'izi nkiko. Hari akazi wakoze muri ruriya rukiko International Criminal Tribunal y'u Rwanda, n'ibi bya ICC urabisobanukiwe kundusha. So muri bike ngiye kuvuga, ubwo ningiraho nteshuka cyane uze kunkosora. Nagira ngo mu magambo make, ntabwo ari ikiganiro twateguye kiri burambe, ni ikiganiro kigufi cyane kuko twabonaga, ndavuga mu ishyaka ryacu, twabonaga ari ibintu biremereye cyane natwe tugomba kugira icyo tubivugaho, kubera ko ibibazo by'u Rwanda, ibibazo by'u Burundi, ibibazo byo mu karere cyangwa se n'ibibazo by'abanyafurika biratureba. Ubwo ntitubonye n'umwanya wo kuvuga ibiriho bibera muri Zimbabwe, nabyo buriya biba bitureba, tuzabishakira undi mwanya. Ariko ku bijyanye na ICC hari ibintu bitangaje cyane ubundi umuntu akwiriye kuba yibaza. Wenda nibutse abakurikirana iki kiganiro ko u Rwanda rwo ntabwo ruba muri ruriya rukiko, kandi nabibutse yuko abagize influence kubuza u Rwanda ni iki gihugu cya mbere, kuko byabaye cyagiye nari nkiri bikora muri perezidansi.
kubera ko nubwo perezida Clinton yagize uruhare mu mishyikirano yaje kubyara ruriya rukiko, ariko abanyamerika bo baje kwifata kuko ntibashaka ko amategeko nubwo yaba ari amategeko mpuzamahanga ngo yazabangamira abenegihugu babo, ariko cyane cyane ubwo bavuga abanyepolitiki n'abasirikare, cyane cyane ko bakunze kohereza abasirikare hirya no hino. Nibo rero baje i Kigali batubwira yuko natwe ibibazo byo babona imbere natwe dushobora kuzabigira, kuko urumva ibintu byo gukurikirana jenoside, gukurikirana biriya byaha by'intambara n'ibindi byaha bikomeye nka bene ibyo ngibyo, nta urusha u Rwanda kuba Kagame n'agatsiko DMI, FPR-DMI, nta ubarusha kuba bafite ikibazo kuri ibi bibazo. Basizeho rero influence kugira ngo twe kujya mu rukiko, ariko hari n'ibindi bihugu byinshi bitari mu rukiko ngira ngo batari nka Tanzania, harimo Ubushinwa ndetse na India n'ibindi bihugu. Ariko ibintu bitangaje byo nagira ngo mvuge Yozefu, icya mbere nko kuvuga tuti ariko kuki urwo rukiko rufite icyo umuntu mbese rugira indimi ebyiri, icyo umuntu yakwita double standard, kubera ko nubwo mu bihugu bya Afurika ngira ngo urwo rukiko abantu bigeze kugerageza gukurikirana, bo nibuka vuba cyane wenda urangiza Yozefu, harimo perezida Kenyatta wa Kenya, hariho na William Ruto wari kuri perezida, na William Ruto. Kuba rero ubu ngubu abantu batekereza ngo ari Kenyatta cyangwa se Burundi nibo bafite ibyaha bikomeye kurusha uw'iwacu Kagame, ni ikintu mu by'ukuri umuntu yavuga ngo ese izo standard, igipimo cyo ICC ikoreraho kugira ngo ikurikirane umuntu runaka, ikurikirane igihugu runaka, icyo gipimo cyaba ari igipimo. Ikintu rero umuntu agomba kubanza kwibaza ni icyo ngicyo, ko ntawuvuga ngo Kenyatta cyangwa se Burundi na Nkurunziza ngo nabere, kuko ibyo ngibyo ni ibintu nyine koko bishobora kuboneka abenegihugu ndetse bafashijwe n'imiryango mpuzamahanga bakwihitiramo bagashakisha uburyo bazareba uwakoze ibyaha n'uwuhe, ese uwakoze ibyaha tumugenze dute. Ariko icyo umuntu yavuga ni uko ibyaha byinshi, kuko urukiko rwashyizweho n'ariya mahanga akomeye, ibi bihugu nubwo bitaba muri izo nkiko, ariko bimwe muri byo bitaba muri izo nkiko nk'iki ngiki, ariko bafiteho influence zikomeye cyane zitegeka abo bagomba gukurikirana n'abo batagomba gukurikirana. Icyo ngicyo rero cyane ni icya mbere nagira ngo mbanze nibazeho Yozefu, kuki urukiko rufite double standard cyangwa se rufite igipimo twebwe tudasobanukiwe, abanyafurika tudasobanukiwe, cyangwa se n'abandi badasobanukiwe, ariko cyane cyane nkatwe abanyarwanda. Ikindi cya kabiri cy'umuntu yakwibazaho ni uko imvururu ziri mu Burundi kazarureta, nubwo hari ibibazo byari mu Burundi, biva mu Burundi nta gihugu kitagira ibibazo, ariko ibibazo byabaye muri imyaka ibiri ishize byaje kuvamo n'izo mpfu bavuga, u Rwanda rwabigizemo uruhare. Abantu baribuka neza ibyavuzwe ndetse n'imiryango mpuzamahanga, uko impunzi muri zahungiye mu Rwanda, ukuntu zikoreshwa kurwanya igihugu leta y'u Burundi. Uribuka neza Yozefu, ibintu bizwi neza uburyo bakabarebe abasirikare bakuru na ba Dan uruhare bagize mu kujya kugerageza kuvanaho ubutegetsi bwa perezida Nkurunziza. Uribuka neza ko abagize uruhare muri iyo kudeta kugerageza kuvanaho Nkurunziza ukuntu bahungiye mu Rwanda. Ibyo byose rero ubona nk'aho abashyizeho urwo rukiko, aho ngaho bavuga bashyizeho urukiko, nka ya mvugo yo mu Rwanda ngo harya bavugaga ngo watumye gitera, cyangwa uko bivugwa, aho kwica gitera ugomba kwica ikimutera.
uko kibimutera na ICC rero hari abayitumye. Urumva ibyo bintu byose uruhare rw'u Rwanda rwagize mu mvururu rukigizemo urufite na n'ubu uruhare mu bibera mu Burundi, bibera muri Congo, mu bibera mu karere iyo twanaganireho ubushize. Urumva ibyo ngibyo barabyirengagiza bakavuga bati investigation gusa izi investigating ubutegetsi buriho mu Burundi uzi investigating uzakora nk'ese kuri nkuru nziza. None se kuki noneho urwo rukiko rutavuze ngo nibakore na nketse kuri Kagame n'uruhare yagize muri ibyo byose? Icyo ni ikindi umuntu aba yibaza iyo atekereza ku bibazo by'u Burundi. Urwo ruhare rw'u Rwanda kuki bataruvuga kandi bazi neza ko ari kimwe mu byateye iyo mvururu, kandi byanditswe byanaganiriweho no muri Loni ndetse byagiye byandikaho n'indi miryango mpuzamahanga yagiye ivugaho muri kariya karere kacu. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu Yozefu nagira ngo nk'umuzomvuge ni uko urabona no mu Rwanda ubu ngubu turacyafite ibibazo byabayeho kuva muri igihe kirekire cyane, ariko wenda duhereye muri 1994. Impamvu twebwe mu ishyaka Rwanda Freedom Movement tekereza ko hagomba kubaho ikintu cyo kubwizanya ukuri, ni uko hari ibibazo burya dusangiye n'u Burundi. Uretse ibyo kuba dufite abahutu n'abatutsi n'abatwa, ariko tunasangiye za politiki z'ibihugu byacu zagiye zitera ukuntu zituma abantu batikemura ibibazo byabo. Nta kuntu rero dushobora kubikemura tutabwijanyije ukuri. Mu Rwanda urabona nyuma y'imyaka hafi 25 twebwe mu ishyaka ryacu tuvuga ko bagomba kuzagira igihe cyo kubwizanya ukuri kugira ngo dushake ubumwe n'ubwiyunge butari fake. Biriya byo perezida w'intangaha yisanga fake news. Ubumwe n'ubwiyunge bwo mu Rwanda ni fake. Ni fake kubera ko ntaho bushingiye, kubera ko bavuga ko ari ibyaha byakorewe abatutsi, ariko ibyaha byakorewe abahutu ntawe ubivuga. N'izo za nkete zose zabayeho, ari abagasoni, ibyabaye Kibeho, ibyabaye muri Congo, ibya mapping report, izi report zose zigenda zisohoka za Amnesty International, za Human Rights Watch, ibyo byose ntawe ubireba. Ariko noneho abantu bakaba bavuga ngo ubumwe n'ubwiyunge bwabayeho mu Rwanda. Nta bumwe n'ubwiyunge buhari kubera ko iyo step yo kubwizanya ukuri kugira ngo abe ariyo dushingiraho ntabwo bayizi. No mu Barundi rero nabo uko babisobanura, ndetse na Perezida Museveni na Perezida Magufuli babisubiyemo bavuga yuko ubu ngubu ikibazo cyajemo conflict nk'ukuntu iriya conflict iteye yo mu Burundi, kandi hariho n'ibindi bihugu byaba ibyo muri Afurika cyane cyane u Rwanda, ariko n'ibindi byivanga muri iyo conflict bigatuma itanarangira kubera ko biba byabogamiye. Priority ntabwo iba ngo reka dukore nkete turebe uwakoze ibyaha, kuko ubwo habaho no kwibaza ngo se numara no kumumenya urabigenza, kubera ko no mu Rwanda ibyo byose byarabaye. Ni nayo ngingo nayo ngiye kugeraho wenda nawe kugira ngo yunganire. Niyo nkete yavuga ngo bariya niho bageze, uzabagenza ute? Nose mu Rwanda ko byabaye abakoze ibibi ko ari bo bari mu butegetsi, ko Kagame yagiye mu butegetsi, izo za nkete zose zagiye zibaho, na nyuma y'urwo rukiko rumaze kugeraho mu mwaka w'2000 ibyo byaha byose byakomeje kubaho. Icyo ngicyo rero nicyo umuntu yibaza ati ese mu Burundi ari abarundi, ari ubuyobozi bw'u Burundi ndetse n'abayobozi b'akarere ko bo bavuga bati reka tubanze dushakishe uburyo twakiza aya makimbirane, hanyuma ibibazo byabaye nk'ibyo ngibyo by'abantu bishwe, baba ari abavuye ku ruhande abishwe n'uruhande rwa leta, baba ari abishwe ku ruhande rushyigikiwe na Kagame, ibyo byose abantu bazabivuge muri context na framework yo
abayobozi bo mu karere bavuze ya Peace and Reconciliation. Twebwe muri Rwanda Freedom Movement ibyo nibyo twaba dushyigikiye kurusha gutekereza ngo reka turebe abakoze ibyaha hanyuma abakoze ibyaha tubamanike cyangwa se bimere nk'ukuntu n'ahandi byagiye bigenda cyane cyane mu Rwanda rwacu. Iki rero nicyo umuntu yavuga. Icya kane nagira ngo vuge ni uko nk'ukuntu nabikomojeho Joseph uvuga ibyo ambasaderi Nyamitwe yavuze, nibyo koko hari ibihugu byo twita ibihugu ubu n'ababiri inyuma bisunika bene izo nkiko zikwiriye kuba zidafite aho zibogamye, zikwiriye kuba ziturengera twese. Kandi mu by'ukuri na benshi ndahamya yuko hariho Joseph Ainange ndetse na bagenzi bacu bo mu Rwanda Freedom Movement dushyigikiye yuko urwo rukiko rwafasha abanyafurika rugafasha isi kureba ko mbese bene ibi bibazo bya jenoside n'ibibazo biterwa n'intuza n'intambara n'ibindi bibazo nka bene ibi ngibyo bibangamiye uburenganzira bw'ikiremwamuntu, urukiko nk'urwo ngurwo twakabaye turushyigikiye kandi turarushyigikiye. Ariko iyo rufashe imyanzuro rugakora n'ibintu ubona bisa nk'aho urukiko rwirengagije ibyifuzo by'abanyagihugu, rukabogama ku ruhande rwo gushaka gukora ibyo ibihugu baba bategetse, icyo gihe iyo tuzajya tubona ibintu nk'ibyo ngibyo tuzajya tubivuga ku mugaragaro kandi tuzajya tubirwanya, twaba turi hanze ya leta cyangwa se turi no muri leta. Ntabwo urukiko rukwiriye kuba ruri aho ngaho akazi karwo ari ukubangamira inyungu z'igihugu runaka kubera ko abantu runaka, igihugu runaka kuko ari igihangange gikorana ndetse n'abantu nka ba Kagame, kubera ko hari na za information dufite amaherezo nizere ko tuzazishyira hanze zerekana ko hari abantu benshi bafatanye na Kagame bari muri ibi bihugu ubona aribo bagize uruhare ndetse rwo kwitwaza urukiko kugira ngo rwibasire Uburundi. Icyo ngicyo rero cyuko hari ibindi bihugu hanze aha ngaha bifatanyije na Kagame FPR-DMI gutoteza Uburundi, ibyo ngibyo byo nabyo ni ukuri kandi bifite ishingiro. Ibyo rero nabyo mu by'ukuri nkatwe n'ishyaka turabyamagana kandi tuzakomeza kubyamagana twaba muri leta cyangwa se hanze yayo. Icyo narangirizaho ni ukuvuga ko twebwe ishyaka ryacu Rwanda Freedom Movement dushyigikiye ibyo abayobozi mu karere pozisiyo bafashe yo kuvuga bati reka turebe uburyo duhosha amakimbirane mu gihugu, amahoro aboneke, hanyuma nyuma y'amahoro kuboneka tuzashake uburyo abarundi babwizanya ukuri kugira ngo haboneke ubumwe n'ubwiyunge bw'abarundi. Ibyo twifuriza abarundi ni nabyo natwe duharanira, turimo kugerageza gushakisha mu Rwanda byatunaniye iyi myaka yose kugeza na n'ubu, kandi tukaba twifatanyije turi n'abarundi na leta y'u Burundi nayo mpamya ko yifuza ko haba amahoro mu Burundi, haba amahoro mu karere, ariko cyane cyane leta yifuza yuko habaho ayo mahoro mu gihugu, hanyuma hakazaba ikintu cyo kubwizanya ukuri n'abarundi. Ibyo byose ibibazo byose abarundi bagiye bacamo ntabwo ari bwo bwa mbere, ariko mu by'ukuri ubushake bakomeza kubushakisha nk'ukuntu n'akarere natwe abaturage b'akarere twakomeza kubushakisha hamwe kugira ngo tubone amahoro mu karere, ariko koko hazabe kubwizanya ukuri mu Rwanda no mu Burundi, dushakisha amahoro arambye n'amajyambere arambye muri kariya karere kacu. Joseph,
wenda ubwo naba ngushubije ijambo hari ikintu nawe wungutse cyangwa se waba ushaka kumbaza. ndagushimiye cyane rwose, ibintu wabisobanuye neza, wavuze aho duhagaze kandi utanga ingingo zumvikanisha yuko tutarwanya ubutabera mpuzamahanga, ariko ko tubusaba kuba ubutabera, bityo ntibugame ngo bugire gutya ngo tugiye gukurikiraho inkuru nziza na bagenzi be ngo abantu bagera ku 1,200 nk'uko bitangazwa na France 24, nayo yakurikiye ako kanama ka Loni nyine byavuga ngo abantu byibuze 1,200 banyurujwe, bishwe n'ibindi. Ntabwo ari bakeya. Gusa rero ugeranije n'abishwe na Kagame, n'abishwe n'imitwe yitwaje intwaro yagiye arema, abo bose rero kuki atabiryozwa agakomeza rwose akifata nk'aho ari umuntu mu by'ukuri ushyigikiye ubutabera, ushyigikiye amahoro ku isi. Aha nagira ngo nibutse wenda kubavuga bataba abantu se ntibatandukiriye ko iriya ICC, Cour Pénale Internationale, ICC ni International Criminal Court, cyangwa se CPI, Cour Pénale Internationale mu gifaransa, ruriya rukiko mpuzamahanga, mpanabyaha mpuzamahanga, mbese bateko rwaremwe mu 2002, ndetse rukaba rudashobora gukurikirana ibyaha byabaye mbere y'2002 nyine umwaka rwashyizweho. Batabo abantu bese bari barusaba gukora ibyo bintu ntibatandukiriye, ntibirengagije amategeko ya droit. Aba tubasubize yuko nka Ntaganda, General Bosco Ntaganda w'umunyarwanda woherejwe nabo bose ba Kagame n'abandi, akajya kuyogoza ibintu, gukora za crime, gukora amahano akorera nyine abanyekongo, yahagaritswe n'urwo rukiko kabone nubwo nta kigaragara cyari cyavamo. Ikindi cyo nagira ngo nze kukubaza muvandimwe Theogene, Ntaganda yari umuntu wa Kagame. Bafashe Ntaganda, twese tuvuga tuti bafashe se Kagame bamwohereje, kuko ibyaha yakoze Ntaganda bariho bamushinja si ibyaha yakoze mbere y'umwaka w'2002, ni ibyaha yakoze cyane cyane hagati y'2002 n'2005, igihe yari muri Ituri ngo akorana n'uwitwa Rubanga. Ni ukuvuga ko ibindi batabimuhanira. Ariko rero nyuma y'umwaka w'2002 habayeho imitwe inyuranye ya Kagame muri Kongo, harimo n'iya M23 yakubishwe inshuro muri 2013, ariko Kagame ntagira icyo abazwa n'abandi babiri inyuma. Icyo kintu rero nagira ngo twibutse gato yuko tutirengagiza competence, ubushobozi buhabwa ruriya rukiko. Ikindi cyo ni Loni ibikora, nk'uko no gukurikirana Burundi byasabwe na Loni. Mu by'ukuri Loni rero ishobora gukoresha uburyo bwinshi hatari muri urwo rukiko. Ishobora kurema urukiko rwihariye ruhana ibyaha byabaye igihe n'iki, nk'uko rwaremye ruriya rukiko mpuzamahanga rwa Arusha, ibyo bita tribunal ad hoc, cyangwa se ruriya rwabaye ko rwaremye muri za Sierra Leone. Loni ishobora kurema urukiko ruhana ibyaha ibi n'ibi igihe iki n'iki. Bityo rero urumva yuko Loni, kuko niyo tugomba kuvuga cyane, cyangwa se umuryango, icyo bitwa umuryango mpuzamahanga, communauté internationale, niyo tugomba kwamagana kuri iyo double standard wavuze, ibintu byo kubogama bikabije nyine, umwe akamara abantu agatsemba akica abanyekongo bajya kugera kuri 10,000, abamubarwaho wenda bakaba batari munsi nabo y'amamiliyoni n'amamiliyoni, akaba acyakirwa ataregwa, ari we Kagame na FPRDMI. Ibyo ni koko nibyo kwamaganwa, tukavuga tuti rukiko rero ubutabera turabukeneye koko, ariko hibaho kubogama. Nagira ngo usubize ijambo n'aka kantu nagira ngo nibutse gatoya ikindi cyo. Ugize neza Joseph rwose kugira icyo ubivugaho. Ari abo Bemba, ari abo ba Bosco n'abo bandi bari muri izo nkiko, yewe n'uriya witwa Konyi wo muri Uganda, yego, nawe ufite uburambe bungana n'ubutegetsi bwa Museveni. N'abariya bose bagiye bafata hirya no hino, harimo bateraho muri Sierra Leone, n'ababo muri
abo muri Ivory Coast abo bantu bose bagiye bafata. Nicyo kikwereka nyine ko ibi bihugu ko bifite uburyo bikora kandi bibangamira inyungu z'abanyafurika, nuko abo bose nubwo hari amakosa yo bakoze kandi agaragara, ariko iyo bashyize ku gipimo kimwe na Kagame FPRDMI ahubwo wagira ngo nabere. Iyo ubashyize kuri icyo gipimo, nubwo umuntu adakwiriye gupima ibibi ikibi, ariko wakwibaza uti se umuntu wafata bariya bantu bo muri Ivory Coast agira izina ntajya amenya ukuntu ndivuga neza ye kuko ritangirwa na G rigakurikirwa ngira ngo na bariya ba Charles Taylor, abo ba Kenyatta bajyanwe mu rukiko, abo none ubu ngubu bigeze ku Burundi. Iyo ubishyize ku gipimo kimwe na Kagame na FPRDMI rwose wabona ko ari nko kugereranya ijoro n'umunsi. Ni ibintu bigaragara neza, bikwiye kugaragarira buri muntu. Kandi Loni ikurikirana ibyo bintu byose, wakwibaza uti se kuki nka buriya mapping report imaze gusohoka urabyibuka ukuntu byagenze, abantu batumye Kagame adashyirwa mu rukiko, kandi ubundi raporo urebye ibyo byaha ngira ngo twagize igihe kirekire umwaka ushize urabyibuka yeze kuganira ibi bintu byo muri Congo, uruhare rwa FPRDMI, twagize igihe cyo kubiganirizaho abantu ku radiyo y'ihuriro. Uribuka ko ibyo byaha byose byakabaye rwaba ari urukiko rusanzwe, yaba ari ICC cyangwa se byaba urukiko rwo bashyiraho rwihariye, iyo baza kugira ubushake biba byarabaye. Ariko se byagenze bite? Nta muntu waharaniye inyungu za Kagame kurusha Ambasaderi Susan Rice agihagarariye iki gihugu cy'igihangange muri Loni, muri United Nations. Nta bantu bashyigikiye Kagame bakamukingira ikibabe nk'Abongereza muri iyo Loni. Ni ukuvuga ngo muri Loni no muri urubuga mpuzamahanga no muri ICC, no ndaza no kugira icyo mvuga kuri ICTR, uriya rukiko nyine ngira ngo rwanacyuye igihe, ngira ngo ndaza rwacyuye igihe. Iyo udafite umuntu impatira yo igukingira ikibaba, akawe kaba kabonetse, kaba kabaye. Urumva rero Kagame icyamukijije muri cya gihe cya mapping report n'ibyabaye nyuma za M23 n'iki gihe kugeza no kuri aya magingo, ibyaha byo ahora abikora, ntabwo atuje kandi azakomeza atyo. Urabona kubera iyo protection, kubera ko abamukigira ikibaba ari abantu bakomeye, nta umubaza nyine ibyo byaha yakoze, ahubwo bakiruka bashakisha urundi. Hari umuntu wanyandikiye mu cyumweru gishize ambaza ariko ngira ngo amaze gukurikirana ibintu by'u Burundi, kuko azi ko leta y'u Burundi avuga ati leta y'abahutu, akaba azi ibi byose byabaye mu Rwanda nyuma ya 1994. Aramba yaranyandikiye ati ariko akibanza aba bazungu badakunda abahutu. Ati reba ibibazo ukuntu Kagame yishe abahutu kuva mu Rwanda akabakurikirana kuri Congo igihe cyose, agateza imvururu mu Burundi, ati none akica perezida w'u Burundi w'abahutu, ati ukavuga nyine uko yishe Habyarimana agashyiraho Ntaryamira, noneho washyiraho reba n'aba ngaba abahutu bitegekera igihugu cyabo, kandi mu by'ukuri bagerageje kugitegeka mu buryo bw'ubwumvikane kurusha n'u Rwanda uko rubikora, uko FPRDMI na Kagame babikora. Ariko reba ukuntu izi nkiko zose zibazamukana, ati banza hari icyo mu by'ukuri abazungu bapfa n'abahutu. Ndamubwiye nti yewe ntabwo abazungu barikunda, icyo baturusha ni uko twebwe Abanyafurika ahanini dusa nk'aho tutikunda, kubera ko twakabaye tumenya inyungu zacu, tukamenya n'ukuntu tuziharanira. None se abazungu bakunda abatutsi cyane, abatutsi ntibabishe
amanywa nijoro muri 1994 umuzungu waje kubatabara n'uwuhe. Ariko mu bintu bya politiki na diplomasi ikintu cyo bita perception Joseph ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo urebye gishobora kuba kidashingiye ku kuri, ariko iyo kinashingiye noneho no ku kuri, ukareba ukuntu abahutu bakubitije mu Rwanda kuva muri 1994 no muri Congo uko bayeho mu Rwanda, ibyo bibazo byose bagize, ukareba noneho n'ukuntu icyo kintu cyitwa Loni kikingirije urukiko mpuzamahanga ICC n'abo bantu b'ibihangange baruri inyuma, ukuntu bazamukana inkuru nziza na bagenzi be. Ntabwo nawe uri umuntu w'umuhutu ntabwo bya kwibaza utari ko abo bantu barashaka iki kubaho. Namusobanuriye gusa ko abazungu bikunda, ko ahubwo twebwe tugomba kurushaho kumenya inyungu zacu tukamenya ukuntu tuziharanira. Urebe urukiko ICTR Joseph Rabizi kuko warukozemo ibi, kandi tuzi neza yuko akazi rwarushinzwe gukurikirana abakoze biriya byaha bya jenoside yibasiye abatutsi, ibyo byo bifite ishingiro kandi hari akazi kakozwe muri urwo rwego, nubwo wenda hari abashobora kuba barahutariyemo, ibyo nabyo birumvikana, tuzagira igihe cyo kubishakisha kugira ngo nabyo bizajye ahagaragara. Ariko kuba urukiko rwaratangiye rukarinda rusoza akazi, kandi mu byo rwagombaga gukora ari no kureba ibyaha byakozwe na FPR-DMI, rugasoza nta n'umuntu n'umwe wa FPR-DMI ushyizwe ahagaragara ngo bavuge bariya nabo dore ibyaha byo bakoze mu Rwanda, cyane cyane mu Rwanda kuri byo rwari rushinzwe. Ubwo umuntu uri umuhutu ukavuga uti aba bantu hari ukuntu mu by'ukuri batubindikiranya batadushaka, ntabwo waba ufite ikintu uyoze, kuko urukiko ICTR warukozemo rurinze rusoza n'ibyo byaha byose FPR-DMI na Kagame bakoze. Nta n'umuntu n'umwe ukuntu byagiye bigendekera aba prosecutors uko bagiye bakurikirana urabizi, uzi ukuntu urwo rukiko rwashyizweho, cyane cyane rwashyizweho na Amerika ibifashijwemo n'Abongereza, ko Amerika niyo yagize uruhare cyane cyane gushyiraho urwo rukiko. Rurinda rusoza nta n'umuntu n'umwe wo muri FPR-DMI ushyizwe ahagaragara cyangwa se bakozeho nkeke, harimo n'ibyo byo guhanura indege n'ibindi byose n'ubwicanyi bwabaye bukabije kandi buri muri za raporo. Nta n'umuntu n'umwe aba prosecutors wageragezaga gushaka kuzamura iyo dosiye, Amerika n'Abongereza bamuvanagaho, bamushyiragaho pressure akavaho. Joseph, ibyo ngibyo wowe ubona izi nkiko zizatumarira iki niba zizajya zijyaho zifite akazi gakomeye zigomba gukorera abantu bose zitabogamye, zikajyaho noneho zikajya gutangira gushakisha abandi bantu bishingiye ku nyungu z'abantu bo hanze n'aba dictators nka ba Kagame? Ibyo ngibyo ubona bitazagiraho ingaruka zikomeye cyane? Ingaruka zirahari nyinshi cyane ubwazo rwose, ni nabyo n'abariya abaperezida bombi harimo Museveni uriya nawe wagombye kugira ubundi byabazwa, ariko ubu ngubu nawe uyoboye uriya muryango wa East African Community yaravuze ati mwagombye kutureka nk'abanyafurika tukareba uko tubigenza kandi twaranabitangiye. Ati ikindi cyati kurega Burundi mukabukora biriya murarushaho ahubwo gutera ibibazo kandi byari bitangiye gukemuka. Magufuli we yaravuze ati ahubwo ibibazo by'Abarundi byari bitangiye gukemuka ndetse n'impunzi zitangiye gutaha, nkaho yababwirije ati iziri mu Rwanda ahubwo nazo zari zikwiye gutaha kuko izo hano muri Tanzania ezo zirashaka gutaha zatangiye gutaha. Ati ibibazo umuntu rero birakemuka. Ati ikindi cyo ati murabikabiriza ibibazo by'Uburundi. Magufuli rwose ntiyarinda indimi mu mpera za kino kiganiro, ndaza gushyiraho amagambo yaba ya Museveni yaba ya Magufuli, biri mu Cyongereza ariko amagambo twagiye tuyasobanura. Aravuga ngo ibyo bintu rwose by'i Burundi ngo ntabwo sinzi terima akoresha, ngo ntabwo ari critical. Avuga ko rwose ikibazo cy'u Burundi kitari critical nk'uko benshi babikabiriza.
ati mu Burundi rwose ibintu bimaze iminsi bijya mu buryo niko Magufuli avuga, bityo ibyo bintu wavuze uti hari double standard kuko byose bikorwa kuko n'umuryango wa Loni ni ukuvuga uhagarariye umuryango mpuzamahanga. Tugarutse rero kuri urukiko rwa Arusha, akantu nakwibutsa gatoya nuko habayeho iperereza, habayeho mu by'ukuri ubugenzacyaha bwakoze akazi kabwo, ndetse ibyaha bya FPR barayifite mu rukiko mpuzamahanga, barinze barufunga batarafata icyemezo cyo kujya gufata abakoze amahano, ariko bari bafite byose, bari barakusanyije amakuru yose y'ibyaha byakozwe na FPR muri biriya bihe by'intambara hagati ya 1994. Ibyo ni ibintu nzi neza cyane, hari ikipe ibikora, gusa kugera nk'umwaka wa 2002 yabaye nk'ihagaze nyine, nako yarahagaze barayihagaritse, yari ikipe ntoya ariko ikora neza, yarakusanyije byose, gusa haburamo ubushake bwa politiki. Ubushake bwa politiki rero bwagomba gufatwa na Loni. Mu yandi magambo babangamirwa n'abayitegeka kurusha abandi, ni ukuvuga ikiriya gihugu cya Amerika n'Abongereza, birumvikana nibo babangamiye ubwo bushake bwo kugira ngo bafate icyemezo cyo kujyana abantu muri FPRDMI mu rukiko, ariko ibintu byose byari bihari. Ndavuga n'ibyo nzi neza, nicyo kintu nagira ngo wenda nongereho. Akazi karakozwe, gusa habuze ubushake bwo kuvuga bati tubijyane imbere y'abacamanza, nicyo cyabuze. Ndetse Kara Del Ponte aza kubizira kuko niwe muprokureri wa nyuma washakaga kubikora, wenda akavuga ati wenda tujyaneyo n'abakeya. Yaraterese rwose, yaranegosiye, barabyanga, bashyiraho uriya nyine wamusimbuye, uriya Abubakar Jaro ukomoka muri Gambia, we azazi nyine ikimuzanye ari uguhamba dosiye nyine, niko ibyo bintu byagenze. Ijambo ni ryawe. Hari akantu gato nakubwira, yibuta ntarakakubwiye Yosefu, ariko abakunzi ba radiyo reka nkababwire. Kera Gahima Gerard akiri Procureur General, muri ibyo bihe uribuka ko yakoranaga na ba Kara Del Ponte, abo bantu bose. Kara Del Ponte cyane harimo n'uwitwa Ngoga, narabibonaga cyane, narimbizi. Hari igihe rero Kara Del Ponte, Kagame yari yarijeje Kara Del Ponte wenda ko bazashaka abantu bakeya, ni kwa kundi kujya kwa Kagame bagomba no kuba ariko yari yabwiye Gahima. Muri icyo gihe rero hari igihe nyine bari Kara Del Ponte yaje bavuga nyine uburyo bakwiriye ku ayo madosiye, abo bantu bakwiriye kureka nyine nibura abantu bake, nko kuvuga mushakisha abantu bo mutakwifiya, kubera ko byagafashe na Kagame ubwe n'abandi benshi. Yego, ariko bashakishaga ikintu kiri symbolique cyabavana mu isoni. Ndaguha anecdote nanjye komeza. Gahima rero abifata atyo. Muri icyo gihe nyine aturagira kuri Kagame ageze aramubwira ngo ni nko kumubwira ati ibyo bintu bireke, ngo yaramubwiye ngo ibye n'abasirikare be ngo ntabimureke. Haza no kubaho cyagiye Kayumba yigaga, yabivuge Kayumba kandi agomba kuba bizi nabyo. Ubwo hari ukuntu yiga mu mwaka w'2001, hari ukuntu Gahima yari yabisatse ko ukosi ko Kayumba agomba kuba ari muri aba bantu bagomba kuba bavugwaho ibyaha, ndetse n'urwo rukiko rushobora kuba ari umwe mu bo bashaka. Ariko kuko yigaga mu Bwongereza, nk'umuntu wari wamenye information, ajya kubwira Kagame nyine ati nyamuneka uwo muntu yaje yasubiye mu gihugu ko bishobora kuba bamukurikirana bakamufatira iriya. Nabwo aramubwira ngo bye ngo n'abasirikare be nabimurekere. Ariko urumva iyo confidence, kuvuga niyo confidence nta handi biba bituruka. Ni nka bene bya bindi ngo umwana uvuna umuheha bamuhunda. Nta handi Kagame yabaga yabivanye, nuko abamukingiye iki kibaba iki gihe cyose, kuvuga Abanyamerika n'Abongereza. Ubwo baba bamubwiye bati mwe kugira wasi uzabikemura. Ubwo aba yabambaye ikibazo rero uko giteye. Ariko urumva ibyo ni ibintu biri riyo, ni ibintu byabaye. Nanjye anecdote naguha kw'icyo gihe, nanjye aho nari ndi muri urwo rukiko rwose,
Karere del Ponte icyo gihe ubwo yabonanye na Kagame nibwo yari akiza, yari amaze igihe gitoya ibyumweru amezi make. Ajya i Kigali, yari umuntu w'umunyambaraga cyane, uzwiho imbaraga nyinshi cyane n'umuhate, bavuga baturiya muntu ibyananiranye azabikora. N'ibyo yakoze koko. Ariko yagiye kwa Kagame aramwakira, amaze kumwakira Kagame ngo amwizeza nyine yuko ngo rwose azubahiriza ibyo basezeranye, aza yishimye aranabitangaza. njya kumwirebera ubwanjye rwose Irahe, mu biro by'Irahe, kuko yari afite ibiro byinshi, yari abifite i Kigali, yari abifite Arusha. Icyo gihe nsigaye nkorera Arusha, ariko nkorera na Irahe rimwe na rimwe. Noneho ndagenda mureba mu biro bye Irahe, turi twenyine, kuko nari mfite amahirwe icyo gihe icyongereza cyanjye cyari gike cyane, kandi sinakundaga rimwe na rimwe ko abantu bansemurira, kuko rimwe na rimwe bajyanaga amakuru. Nagiraga amahirwe yo kuvuga n'igifaransa, ndagenda amubwira nti Kagame yakubeshye, biriya yakwemeye ntabwo azabikora. Arikanga ntiyakubeshye madamu, ntiyakubeshye, arikanga rwose, kuko we yabonaga abyemera. Ibyo namubwiye byaje kuba rwose ndumva sinibuka umwaka wariho ni nka 2001, sinibuka neza umwaka. Nzi ko ibindi twaganiraga harimo na dosiye ya Kambanda iri muri APR, ibyo bintu byose byari bihari. Ariko rero mu by'ukuri Kagame yaramubeshye arabyemera, ariko nyuma aza kubibona nyine ko Kagame abeshya, buri gihe abeshya. Ariko rero we ntiyumvaga ko ari umuntu ubeshya, yumvaga nyine ari umuntu bagiye gukorana. Nagira ngo nanjye guha iyo anecdote ubwo nyine ubwo ibindi nzabyandika, kuko hari byinshi cyane nyuma yaho nyine bimaze kugaragara, bamaze kumukina imikino myinshi cyane, nabyo harimo ibintu byinshi wenda nzavuga nkanabyandika. Nagira ngo ngusubize ijambo nanjye anecdote, nagira ngo yo kuri icyo gihe. Nibyo ibyo ngibyo Joseph, ubwo nsigaje iminota 5 gusa. Ndumva ibyo twagomba kuvuga twakoze ni ukongera gushimangira yuko twebwe twifatanyije n'abarundi babifuza ko haba amahoro mu gihugu, hakazaba igihe cyo kubwizanya ukuri, bashakisha amahoro arambye, bashakisha ubumwe, bashakisha ubwiyunge, nk'ukuntu natwe tubikeneye kandi dukeneye n'inkunga y'abarundi. Ikindi ni ugushyigikira ibyo abaturanyi bacu, Perezida Museveni, Perezida Magufuli, ndetse uwahoze ari Perezida Mzee Mkapa, yuko nabo ariko babibona ko hakwiriye gufashwa, Uburundi bukwiriye gufashwa gushakisha amahoro, kugira ngo noneho bazashobore kujya no muri iyo nzira yindi yo kubwizanya ukuri, gushakisha ubwiyunge. Kandi tukaba ahubwo twanaboneraho umwanya gusaba Loni, gusaba ibyo bihugu by'ibihangange bitegeka Loni, bitegeka n'urwo rukiko, ahubwo hari abicanyi bakomeye cyane, kuvuga Kagame, FPRDMI, bakoze amarorerwa mu gihugu cyacu no muri Congo, ahubwo kugira ngo batange urugero rwiza, bakabaye bafasha abanyarwanda kugira ngo nabo bakoze ibyo byaha, dore ko noneho nta ntete ikwiriye, kubera ko bo baba bafite n'aho batangira ku maraporo menshi cyane yo twagiye tuvuga, kandi ariho ubu ngubu yuzuye umukungugu muri Loni, harimo n'iyo ya mapping report. Banabiheraho kugira ngo abakoze amarorerwa ku banyarwanda, cyane cyane abakoze ubwicanyi ku bahutu, mu byaha byo izo za raporo rimwe na rimwe bivuga ngo haba harabaye jenoside, nk'ukuntu mu muryango wacu, mu ishyaka ryacu tubyemera ko byabaye, nk'ukuntu undi muryango Rwanda Truth Commission tubitangira ubuhamya yuko ari ibyaha bikomeye cyane byabaye. Ibyo byose iby'ayo mahanga n'urwo rukiko cyangwa n'izindi bashyiraho bakabaye bakoresha kugira ngo abakoze ayo marorerwa Kagame, FPRDMI, nabo bazagira igihe cyabo mu nkiko. Nicyo ngicyo muvandimwe Joseph numva natorezaho. Ndagushimiye cyane. Reka dushimire inshuti za Radio Ishakwe zakomeje kutwumva. Ngushimire nawe muvandimwe Theogene, ukuntu waje gusobanurira
abakunzi baradishakwe impamvu kubasobanura impamvu Burundi buriho kwibasirwa mu gihe hari abanyabyaha baruharwa bitamba rwose batagira icyo baba barimo Kagame n'abandi bafatanya ibyaha by'ubwicanyi bukomeye bo muri FPRDMI. Nagira ngo rero nshuti mwari muduteze amatwi ikiganiro bikiye hano tuzakomeza kukigarukaho uko bizagenda biba ngombwa. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Dr Theogene Rudasingwa nkuko maze kubivuga, kandi nkuko twabasezeranije twavuze mu ncamake y'ikinyarwanda amagambo akubiye mu itangazo Perezida Museveni wa Uganda unayoboye uriya muryango w'ibihugu bigize akarere k'iburasirazuba, ukuntu nawe yamaganye icyo cyemezo cya ICC cyari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha, ari kumwe na mugenzi wa Tanzania Magufuli akavuga ati ahubwo murashaka kuroha Burundi mu manga. Ibyo birumvikana bikaba bitaragombye kuba byarashimishije Kagame kuko yifuzaga nyine yahora yifuza buri gihe cyatera intugundu Burundi, ariko ku mugani umwanza gucira akobo Imana igucira kanzu. Abarundi rero turabifuriza rwose amahirwe no kusana imitima yabo no kugerageza kuzahura igihugu cyabo. Reka twumve